ni byiza cyane. Nitwa Ahati Maombi. Ndabakunda cyane, turishimye cyane kuba mwaje kutureba. Katuririmbe ino ndirimbo ndayikunda cyane, mu bihangano twenda gushyira hanze cyangwa twenda kumurikira abakunzi bacu. Reka tubanze tubasusurutse n'ino ndirimbo, indirimbo nziza yuzuye amavuta cyane. Matindo yapita fahamu ni nani ayaona wazi, lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure sababu na shida za Mungu? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure sababu shida? Oh, Bwana unayo magari maelfu na lenye linalo lifaa. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike mbinguni salama. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike mbinguni salama. Bwana, kwa mwema, tutakapofika mbinguni tutakushangilia, na kama Elia upesi kabisa nitakavyoacha dunia. Unijie na shida za huku takwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za huku takwisha, milele nitashangilia. Takuwa maelfu tamuimbia, tutamuimbia sote. Mungu waki na mwenye rehema, kwa urithi ninao mbinguni. Mungu waki na mwenye rehema, kwa urithi ninao mbinguni. Tuzabire ibihumbi turamyumukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ninamutubwira. Uri Imana ikiranuka muri byose, ubuntu ninamutubwira. Halafu nagoja kwa uvumilivu kujua maana kwa wazi, na matumaini ni yenye uzima kwa urithi ninao mbinguni. Na matumaini ni yenye uzima kwa urithi ninao mbinguni. Unegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane w'ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane w'ijuru. Indirimbo nziza, birashoboka ko nawe wanyuzwe, nawe mugenzi. Ino ndirimbo ikinezeza cyane, yuzuye amavuta kandi irahebuje. Nkuko nabibabwiye, nitwa Ahati Maombi. Nkaba nishimiye kubagezaho kino kiganiro, kugira ngo mbabwire byinshi mu mateka cyangwa mu buzima twagiye tunyuramo kugira ngo tugere hano hantu tugeze, kugira ngo abakunzi bacu badukunda cyane mu buryo bwa filime, mu buryo bwa komedi,
bica kuri Ahadi TV, n'indirimbo tugenda tubamurikira zitandukanye, haba mu rusengero, mu makorali atandukanye, mu bitaramo runaka, kugira ngo dutangire tubahe gahunda y'uko ukuntu bimeze, ibihangano byacu tugiye gushyira hanze uko bimeze, ariko turabanza tubibwire neza, tubabwire iby'ubuzima bwacu, aho bwahereye n'aho bugeze. Nge mubona hano ahangaha, iwacu tuvuka turi abana 9, nkaba ndi umwana w'imfura. Muri ibyo ngibyo twabunyuze mu buzima bugoye, n'intambara nyinshi, ariko Nyagasani Imana ihoraho, yayindi igidatererana abayo, yayindi igitabara abayo, iraturengera, turakura neza kugeza ubu ngubu. Turashima Imana, namwe murabireba, dufite akanyamuneza n'ibyishimo byinshi. Iriya ndirimbo rero niyo yatumye mbona agakiza, ndakizwa, maze imyaka 12 nkijijwe. Ariko iriya ndirimbo nayumvishe cyane umuhanzi ari kuririmba, numva ndayikunze cyane, nanjye maranira kugira ngo menye iby'agakiza, kwa nkurikira ino nzira. Rero mu gukizwa kwanjye, murabizi neza Satani aba yarahagurutse, ariko turacyashikamye kandi turwana nawe. Ndabizi neza ko hari byinshi Satani azana by'ibisitaza ngo tureke umurimo w'Imana, ariko ntiducogore gusenga kugeza igihe umwami azazira. Ni byiza cyane, Imana iracyaturinze. Muri ibyo byose tunyuramo, Satani aba ari kutwihebesha, ariko Nyagasani araturengera, azana ibisitaza byinshi. Ariko wikwiheba, nubwo uri kuburara muri ino minsi, nubwo ufite inzara igeze mu magufa, humura, iby'Imana yakubwiye biri mu nzira kandi biri bigufi. Imana ni nziza, Imana irahebuje. Hari ijambo ryiza rijya rinezeza. Umunsi umwe Abisiraheli baranyazwe indogobe, barajyanye isanduku y'Uwiteka, indogobe izihetse isanduku, bashakisha kugira ngo bazanire isanduku y'Abisiraheli yari yananyazwe, kuko yari itangiye guteza ibibazo mu Bafilisitiya. Noneho baragenda barahamagara, basanga abantu bari mu mirima. Bahasanze abantu bari mu mirima, bashaka umuntu uraza gufata iyo ndogobe, baramubura. Maze baragenda ngo bajya guhamagara abantu ngo basizwe amavuta, ngo aribo baza gufata ya ndogobe, bajyane ya sanduku y'Uwiteka. Muri abo bari mu murima nta n'umwe wari warasizwe amavuta. Bagera kuri umwe ati reka da mujye kureba ba bandi basizwe amavuta. Noneho bajya kubareba, bamaze kubareba ngo baraza bazana abakozi b'Imana. Noneho haza abantu bagaragira ya isanduku bayishyira ku nka, abari yihetse, abantu bananiwe kwitwara. Noneho igeze ahantu iratsikira. Imaze gutsikira, uwitwa Uzi, umugabo umwe, aragenda ngo agiye kuyiramira. Amaze kuyiramira, haleluya, yarayiramiye. Amaze kuyiramira, Uwiteka agira uburakari, kubwo ubwa mbere bayishyize ku ndogobe kandi bo ubwabo bakagombye kuyitwara. Uza amaze kuyiramira, maze Uwiteka agira umujinya n'uburakari, amutsinda aho ngaho. Amaze kumutsinda aho ngaho, babona indogobe n'inka zitangiye kwica abantu. Baravuga ati nuko nguko bimeze, ati no sanduku ikwiye kugenda. Babibwiye umwami, ati reka dati, iyo sanduku iri kwica abantu, ntago ngewe igomba kunzira mu rugo, ahubwo muyishaka umuntu wa wundi w'umukene. Naho birashoboka ko muri no minsi mu mudugudu wawe yaba baraguhanahanye cyangwa baragutereranye. Wikwiheba hoya, nuko isaha y'Imana itaragera, nubwo bari kuguterana, igihe cy'Imana kigiye kugera. We kwiheba, Imana ni nziza. Noneho barashakisha, basanga hari umuntu witwa Obededomu. Abana be ngo baribaga ngo ninde, buri gihe imanza zahoraga ibwami na hehe, ni Obededomu. Ni abana be bagiye kwiba, bakoze uburara. Noneho bajyana ya ndogobe, ya sanduku y'Uwiteka ngo bayijyana kwa Obededomu. Yari ari mu nzu yindi bita nyakatsi. Mu Rwanda ntabwo tuzimenyereza, harashize. Noneho
imaze kuhagera Obededomu aravuga ati ya ndogobe ya sanduku yishe abantu mwemeye kuyizana hano, abura uko yabigenza, nta n'ukundi yari kubigenza, arabyemera. Yageze mu nzu, amaze kuyigeza mu nzu, indogobe bayikuraho, ya sanduku baragenda bashyira mu nzu, ahamagara abana be n'umudamu aravuga ati ino sanduku yageze hano, mumenye ko ari Uwiteka wageze hano. Baratangira barayiramya, baravuga ati n'ibyaha byose twakoze na bya bindi namwe mwabana mwe, nubwo mujya kwiba, nubwo mukora amadega menshi, ariko uno munsi wa none mugomba kwihana, ino sanduku y'Uwiteka izaduha umugisha. Baratangira bararamya, barayihimbaza, barayizunguruka. Noneho wa mugambi w'Imana, nubwo uteterezwa, nubwo ubukene bukwishe, nubwo uri mu bibazo byinshi, menya ko hari Imana itabara, menya ko hari Imana ishobora byose. Mu mezi 3 kwa Obededomu bitangaza byarakoretse, mu mezi 3 kwa Obededomu birahinduka, ubuzima bugenda neza, nawe wikwiheba. Noneho kwa Obededomu intama zirakorwa ibwami, ati se ni inama zirakorwa, zitangiye gukorwa, baravuga ati ni gute inzu irimwo isanduku y'Uwiteka yagenda igaterekwamwo isanduku kandi ari muri nyakatsi? Ngo ntabwo bishoboka. Kwa Obededomu bimura abantu bari bahatuye, kwa Obededomu bahubaka ubusitani, kwa Obededomu bamubakira inzu nziza, arakira mu mezi 3, inzu nziza, abana babibe baratangira bararya, baratangira barabyibuha, ubuzima burahinduka. Nawe uno munsi wowe urumva kino kiganiro, wumve ko Uwiteka hari ubuzima agomba guhindura, hari ibintu byiza bigomba guhinduka. Natwe yaraduhinduriye, haleluya, natwe yaraduhinduriye, ahindura ubuzima. Noneho babandi bagira jaruzi, batangira kugira jaruzi, bajya ku ibwami, baravuga turabizi mwami, ati kwa Obededomu ubuzima bwarahindutse, ati ubuzima bwarahindutse. Dawidi yumvishe gutyo, aragenda ajya kwa Obededomu ngo agiye gufata isanduku. Ahageze kwa Obededomu ngo burya ngo bari baratangiye barahashyira n'abakozi n'abasekirite batangira kumurinda. Ati umwami yatinje kwa Obededomu uje gukora iki? Ubwo ngubwo abo ngabo ni abasekirite. Nawe muri minsi izaza abasekirite bazazi wawe, mu minsi izaza umwami azagutabara kandi azakugira neza, mu minsi izaza umwami azagutabara. Nzi ko umwami ashobora byose, haleluya. Nzi ko umwami ari umunyembaraga, nzi ko umwami ari umunyagira neza, nzi ko Imana muri no minsi igiye guhindura ubuzima bwawe. Babaza umwami ati se kwa Obededomu hano hari isanduku, none se uje gukora iki? Uje kureba amateka, se uje kureba ibitabo by'amateka? Ati reka dati nje kureba isanduku. Ati reka dati, uburenganzira ugomba kubuhabwa na Obededomu kuko isanduku ubu ngo iri mu maboko ye. Haleluya. Nawe mu minsi izaza bazajya baza bagupfukamira, nubwo bakwanga, nubwo umuryango wakuvuyeho, nubwo inshuti zakuvuyeho, mu minsi izaza batazatangira bagushake bo ubwawe. Imana ni mugira neza. Ayo magambo yansubijemwo ibyiringiro ku buzima bwanjye. Ubwo umuryango wanyangaga, sigaranye na bene mama, sigaranye ari nge ubarera, ari nge ubashakishiriza, bamvaho n'amasambu bashaka kuyajyana, ariko nisunga Uwiteka kuko umwami ari umugira neza. Tabaye mu buzima bubi, njya gushakisha bukira, nagiye guhiga, nkirirwa nzengurutse akajerekani k'isabune, ariko hari Imana igihindura ubuzima, hari Imana igitabara, hari Imana igihindura ubuzima. Naragendaga bukira, nagera ahantu nkumva ndarushye, hakaba n'igihe ntacurujije, hakaba n'igihe ntabonye nayo guhahisha, nkibaza nimba Imana ibaho, nkibaza ukuntu ubuzima buzagenda, nkibaza nimba Imana izampindurira amateka. Nagendana akajerekani kamwe k'isabune, Imana imbwira ko igiye guhindura amateka. Ndibuka umunsi umwe njya kizabonwa, ubuzima bwanze, mfite inkweto zacikaguritse, mfite inkweto zatobaguritse, naraye muri pinusi, imvura yaguye, mpamagara Imana. Uwo munsi Imana yaranyumvishe, uwo munsi Imana yaranyumvishe, kuko naraye nabwiye Imana ati Imana sindava hano ntakubonye, ntavuye nayibonye. Naragiye nkora isabune, Imana inyungura ubwenge, nkora isabune, mbona impumuro nziza ihumura cyane. Iyo mpumuro narayikoze, isabune nayigurishaga 3,500, nyigejeje ahantu bwa mbere bampa 5,000, ndongera njyanda ahandi hantu bampa 7,000, kandi isabune yabaga magazi 5. Ndagenda noneho ntangira kubona komande zijya ku mabare n'amahoteli, ngatangira kujya muri jerekani
ngeraho njyemo n'amajerekani 2, Imana irambwira ati hoya ubwo bucuruzi ngiye kubuhindura. Haleluya. Injyana inyumura ahandi hantu ntangira gukora amavuta ndayakora, bigeraho ntanga PS 10 zigashira ku munsi umwe, nonongeraho ku munsi akajya hagenda PS 50, birazamuka birevori wankora nandi y'ubundi bwoko. Ubu ngubu ndashima Imana, nanjye nsigaye mamagarwa nkajya kubona nkumva baramamagaye ati zana komande runaka, nkakora nicaye ntarushye, nkakora nicaye ntari kugenda n'inkweto zatobotse, nkakora hayiwe mfite umunezero mwinshi. Mwene data uri kumva kino kiganiro umva ko Uwiteka ashobora byose. Mu rugendo ntabwo twabimenya byose, ariko tuzi ko tuzabimenya. Icyo umwami atwifuzaho ni byiza, ntabwo ari ibibi. Hayiwe umuririmbyi ararimba ngo nibutse iminsi ya kera nyiramburiye amaboko. Undi nawe yishimye cyane aravuga ati hayiwe ko nibutse iminsi ya kera ngo twitwa za mayibobo, ngo tutazi ko tuzabyara, baratubwiye ngo ntabwo tuzabyara, baratubwiye ngo ntabwo tuzagubwa neza, baratubwiye ngo tuzaguma gutyo. Ariko Uwiteka ni umutabazi, ariko Uwiteka ni umunyembaraga. Ubu ngubu twarabyaye dufite abana naki. Ayiwe haleluya. Mana muri ubwo buzima naratekereza nkavuga ati se ko abandi bubaka ingo, none ko mfite abana ndera, nanjye nzashinga urugo nk'abandi, mbese nanjye nzabyara. Bamwe bakavuga ati reka da barakuzinze, ati basogokuru baba barakujyanye. Ariko kubwo gusenga Imana ikampumuriza ikambwira ati nzakugira neza mwana wanjye, ati mwana wanjye nzagutabara, ati mwana wanjye ndi mu ruhande rwawe, ati mwana wanjye ndakurinze uko imisozi igose Yerusalemu, nanjye ndakurinze ndakugose. Ati we kugira ubwoba. Muri uko gukora amavuta n'amasabune nguramwe ikibanza nubakamwe inzu yiciriritse. Uwiteka arambwira ati hoya si ngombwa kushingirirwa muri ino nzu. Ati mwana wanjye nubwo ukiri mutowe, atariko ngiye kukubakira, ati tegura ubukwe. Naragiye ndavuga ati ndategura ubukwe, wambwiye ko inzu iyo nujuje nubwo ari gatoya atari yo nzabamo, none nzaba muyihe kuri kumbwira ngo ntegura ubukwe? Nose tuno nkora nkahahira abana, nubwo ntangiye kugira bino nibyo bizavamwe ubukwe, bino nibyo bizavamwe inzu, none se nzakodesha. Ati mwana wanjye reka da, ati humura, ati wowe nzaguha inzu yawe kandi uzashingirirwa mu nzu yawe. Haleluya. Imana ningira neza. Ntambwira ati ejo utazavuga ngo ni wowe wayubatse. Ati ngiye gukura mu nzira, ngiye gukora mu nzira zitandukanye, umenye ko mfite imbaraga. Narakoze, noneho ibintu ndi gukora bikajya byikuba nk'inshuro 3. Ubirebye ati mbese uriya ko ari kuzamuka, mbese ko ari we bagurira cyane, abo duhanganiye ku soko bajya mu bapfumu bajya hehe? Ariko ikimana yakuvuzeho, nubwo bajya mu bapfumu inshuro 100, nubwo babigenza gute, nubwo bakujyanayo, reka da ntabwo bijya bikuvuma, ntabwo bajya bakuvuga ngo bigufate. Uwimana itavumye nawe ujye umuvuma. Haleluya. Uwimana itavumye ntabwo ijya vumika, kandi agati kateretswe n'Uwiteka ntabwo gahungabana. Umuyaga uraza ugahuha, ariko ntabwo bazaguhungabanya na gato. Muri iyo minsi Imana irambwira genda kurura musozi ugenda ahantu runaka, umurimo urabona aho ngaho uzagura ikibanza. Naragenda hagenda kwa kundi Imana yambwiye, ndagenda ndahabona, maze kuhabona menya na nyiraho ndigendera. Umuntu araza arambwira ati se none ariko mbere gatoya nari narasabye narakoze n'ibindi, ariko ndi gutekereza ndi kubwira Imana ko wambwiye ko nzashingirwa mu nzu yanjye, kandi warambwiye ngo nkore negura ubukwe, narabuteguye. None ngubu none yanzirihe ko nta kibanza kindi mfite, ndajya kubaka handi se kandi warahambujije. Ati humura. N'umuntu araza arambwira ati hari umuntu ufite ibibazo, afite ikibanza ashaka kugurisha, ngwino ndabizi neza ko ukeneye ikibanza. Ati se ninde wakubwiye ko nkeneye ikibanza? Ati niyumvishije ko ngomba kuza kubikubwira. Imana ikunyagira uno munsi, ikunyagira ibitari ibyawe.
ikibanza nubwo cyaba ari icya miliyoni 100 Imana ikikunyagire, nubwo inzu yaba ari ya miliyoni 100 cyangwa miliyoni zinga, Imana uno munsi hamwe no kwizera kwawe igikunyagire. Haleluya. Noneho umuntu araza ndagenda ndamubwira ati se none icyo kibanza gihagaze angahe? Ambwira amafaranga, arambwira ati ni hariya, ati gifite metero izinisi. Ati icyo cyose, ati cyakoze cyagura nka miliyoni 5. Ati zo zose, ati kano kanya ko nazo mfite, ko nazo nabona, ati ndabigenza. Ati ho yatuma umuntu afite ikibazo kandi akeneye amafaranga, ati mwana kwandikirana akanagukopa. Naragiye mageze ikibanza, arambwira ati mfite ibibazo, ayurama yose ndayafata. Navuga ati mfite aya naya, ati reka datongeraho andi, maze muha amafaranga, maze kuyamuha, mbona ikibanza cyiza cyane. Namaze kukibona ku kanya batangira kunyungura miliyoni, nta hantu nari najya, nta kintu nari nakora. Umuntu araza ati kiriya kibanza umaze kugura, ati ngereka nkungure miliyoni. Ariko yari kado y'Imana, yari kado y'Imana. Ntabwo nagomba kujya kugurana kado y'Imana ngo njye kuyigurisha ngo nuko bagiye kunyungura miliyoni. Hoya, iby'Imana ntabwo bajya babigurisha, ahubwo urategereza Imana yonyine kabikugurishiriza, cyangwa kuko ari ibyo yaguhaye hagomba kuba hawe. Ati se ko nguze ikibanza none nzacyubakamo gute? Ndakora mu kwezi kumwe, amezi 2 mbona amafaranga, menesha amabuye n'amatafari araza, ndatangira ndazamura uko ndi gukora ngura duke nubakamwo yanze. Igihe cy'ubukwe cyageze, inzu yuzuye, bari gukora finissage, itararangira neza, ariko nkorera mu nzu yanjye ubukwe. Ibyo amafaranga aho yavuye ntago mpazi. Niyi saha uhambashije numva ari ibitangaza by'Imana. Haleluya. Numva hari ibitangaza by'Imana. Imana ni nziza rero, Imana ni nziza. We kwiheba, Imana irashoboye. Ayiwe, abansuzuguraga cyangwa bambonaga bavuze ko ndi kugikuzimu, bavuga ko ati se birashoboka gute ko umuntu yakubaka inzu gute? Ati se kari akazi ko gukora amavuta akagemura, ko kugemura ahantu runaka nibyo byamuzamura. Ariko hoya, Imana ntabwo ireba kuri ibyo ngibyo. Imana yamfunguriye inzira, noneho mbona akazi ko kuvura ahantu runaka, bakajya bamakomande. Ubwo natanga umuti, ubwo ngubwo nayo kugurisha 10,000 nkaba nkugurishije 30 cyangwa 40. Bigenda bizamuka gutyo, ariko byari mu mugambi w'Imana. Nawe mwene data, we kwiheba, Imana ishobora byose. Imana ni inyembaraga. Burya nta hantu Imana itakura umuntu, kandi ngo na nyuma ya 0 Imana irakora. Imana rero ambwiye kuzankorera surprise. Nabonye Imana ku manywa y'ihangu, nabonye Imana ku mugaragaro, nabonye Imana imanuka igakora, nabonye Imana imanuka ikanyiyereka. Abandi bajya bavuga ngo nabonye Imana ngo iri kugenda, ariko wamubaza uko yayibonye nabikwereke. Ariko ngiye narayibonye, narayibonye ku manywa, bose babireba. Imana yakubwiye ngo izagutangaza, ngo izakuzamura, ikwicizanye n'ibikomangoma, izabikwicizanya nabyo, kuko ishobora byose. Ariko ngo mfite ibyiringiro, ngo bifite ubugingo, ngo mfite umugabane mu ijuru. Ibikorwa birakomeza, aribwo muri no minsi turi gupanga kugira ngo twamamaze ijambo ry'Imana, tuvuga imirimo y'Imana. Babwiye ubuhamya bwanjye, ibyo ngibyo mbabwiye biroroheje. Mbabwiye ubuzima nagiye ncamo, mbabwiye ibibazo nagiye ncamo. Wowe warira ugatekereza, emotion zikakuzamukamo, ukumva ibyanjye biruta ibyawe, nubwo ibyawe bikomeye, ariko ntabwo bigoye. Ibyo ngibyo Imana irabishoboye. Lazaro yamaze iminsi 4 mu gituro. Yesu ageze kwa Marita na Mariya, baramubwira ati Kristo ngo iyo uri hano ngo musaza wacu ntabwo aba yarapfuye. Yesu abarebye araturikararira. Abari bahari bamurebye aravuga noneho ngo bavango ngo ashobora byose, none uno munsi biramunani. Ati impamvu arize nuko bimunani, ati doruraya yarapfuye. Ngo kandi Yesu bari bamutumyeho umuntu, aragenda aramubwira ati ukunda, wari uzi ko arwaye?
ubwo bashatse kumwereka ko Lazaro arwaye Kristo watabimenye, ariko bari baramwirukanye bamuteye amabuye kugira ngo ahagaruke. Nuko abanza kuhateza ikibazo. Nawe ibibazo ufite uno munsi cyangwa intambara urimo, ni Yesu Kristo waziteje. Impamvu ari Yesu Kristo wabiteje nuko agenda kuminjiramo agafu, ukabona biri kugenda gake gake, ukabona biri kugaruka. Nukugira ngo azaze aje gukemura cya kibazo, aje kukugira neza. Azaza aje gukemura izo ntambara, azaza aje gukemura ubukene bwawe, azaza aje gukemura babandi bakwanga, aje kugushingira igiti, aje kugira ngo akuyobore inzira nziza cyangwa kuzamura gushyire mu yindi ntera. Nubwo bari kukwanga mu kazi, nubwo bari kukugambanira, nubwo ubona bigoye, humura, Kristo arashoboye. Impamvu biri kuba gutyo nukugira ngo azagaruka kuzamure mu ntera. Nimba saleri yawe kuguhemba biri kugorana, nukugira ngo azaze bongere. Nimba wahembwaga 1,100, ari kubishyira mu murongo, ari kubikorera teretema neza, kugira ngo ejo azaze abishyire mu murongo neza, utangire uhembwe 500. Humura, komeza uyihanga amaso, senga Imana. Imana ishobora byose, Imana ni inyembaraga. Noneho baravuga impamvu arize nuko byamunani. Ati yaravuze ngo ntabwo arwaye, none yarapfuye. Noneho Kristo bamujyana ku gituro, arababwira ati noneho mugende mukureho rirabuye ryanyu mwiyegekere. Hari ibuye, hari ibintu abana b'abantu bakuzirikiyeho, cyangwa hari abantu baboshywe bakakuboha bakakwica uri muzima. Ariyo mpamvu uzumva ngo uno muntu ngo yapfuye ari muzima, cyangwa ngo yumye ahagaze, cyangwa ngo yapfuye ahagaze. Hoya ni abantu babikoze kugira ngo Imana izikemura ibyawe. Izabanze babwire bajye gukuraho ryabuye bakwegetseho. Nimara kubigukuraho iguhamagare, nimara kuguhamagara ya migozi bakuziritse ibabwire babanze bakubohore. Haleluya. Babanze bakubohore, bagukureho bya bindi byabo. Nibamara kubigukuraho, none utangira ugende neza. Kristo arahamagara ati Lazaro we, ubwa mbere ati Lazaro we, ahamagara inshuro enye. Niye mpamvu yatumye adahamagara ngo abapfuye uwo munsi. Kristo yahamagara abapfuye bose bari kuzuka, ariko yahamagaye Lazaro kwa ngo agaragaze imirimo y'Imana. Yazuye Lazaro, bamwe bari bazi ko yamaze kunuka. Ibyawe urabona muri no minsi byaramaze kunuka, ariko ntabwo byanutse. Hoya, ntabwo byari byanuka. Nubwo ubona byanutse cyangwa bigoye cyane, Kristo ntabwo akangwa n'ibinuka. Ntabwo akwanga nuko wabiraye, ntabwo akwanga nuko bakwanze, ibyo byose ntabwo byamukanga. Hoya, weho humura. Ibyo nubwo byakunukira gute, nubwo byanukira abantu, Kristo ntabwo bimunukira. Ahubwo aho niho igisubizo cyawe kiri. Aho ngaho niho intambara zawe zigiye kurangirira. Imana ni inyembaraga. Ayiwa, ndikumva ndi gufashwa, ndikumva hari amavuta ari kuza, ndikumva hari ibintu biri kwiyongera. Dawidi bari baramutereranye. Umunsi umwe Imana isanga Samweli, aramubwira ati Samweli we, ati genda ujye kwa Yesayi. Mu rugo rwo kwa Yesayi hari umutima wanjye ukunda, cyangwa hari uwo nshaka kwimika. Samweli abyumvisha aravuga ati se ko Sawuli yamaze abantu abica, ati ninjyayo akabimenya ko nimitse umwami, ati hari ntabwo azanyica. Ati genda ntacyo uzaba. Ati humura, ati genda. Ati se none ndagenda ute? Ati shaka inyana ugende, numara kugera mu karitsiye, nugera mu mudugudu uvuge kujye gutambira Uwiteka igitambo. Ngo afata inyana aragenda, amaze kugenda ageze ahantu abana b'abahanuzi bari baramubwira ati Samweli wowe uri kujya he? Ati ngiye gutambira Uwiteka igitambo. Ati se twajyana? Ati mubanze mujye kwiyeza. Hari abantu bashaka kugenda nawe kugira ngo bakwanduze, hari abantu bashaka kujya kukuvangira. Hoya, uzababwire babanze bajye kwiyeza, kuko gahunda yawe atari ngombwa ko mujyana, kuko hari Imana igiye gukorana nawe. Noneho arakomeza aragenda, maze ageze kwa Yesayi ngo barategura, ngo uwo munsi ngo bari bateguye ifunguro. Bari bateguye ameza. Gutegura ameza, ikintu cyari cyo cyose kibaho cyari gihari. Icyaba cyo kurya, cyaba iki, byose byari hari. Haleluya. Data uri umunyembaraga. Ngo byose bari babiteguye.
ngo bategura intebe z'abana batandatu, bategura intebe ya Yesayi n'umudamu we, bategura n'iya Samweli, ariko intebe ya Dawidi ntago yari ihari. Nabo bajya bategura ibirori, nibagutumire banagutegura bakakubwira ngo ujya mu gikoni mu rusengero, bakavuga ngo hoya ngo uno munsi ngo haraza pasiteri cyangwa haraza umuntu runaka, ngo ni bande barateka inyama, wowe nibagushyiriyeho guteka inyama akakubwira ngo ujye kuvoma cyangwa uraza gukoropa tuwarete. Ariko humura, aho ngaho niho umugisha wawe uri. Nubwo uri kuyikoropa uno munsi, nubwo Yesu we, nubwo bagushyira inyuma, Uwiteka azaje gushyira imbere. Nubwo data ndikumva ndigufashwa, ndikumva hari amavuta, ndikumva hari izindi mbaraga. Mwene data, kino kiganiro kiraguhindura amateka. Kino kiganiro umfashe nawe utumve neza, ubanze ukurure ubuzima urimo, banze ukurure ibibazo urimo. Hoya, banze ubikurure, nurangiza uzana umutima wawe uhanga amaso ku Uwiteka. Data noneho baricara, bamaze kwicara babwira Samweli ati Samweli we, ati uwaje none uno munsi ugiye kutuganiza? Ati yego. Abaza Yesayi aramubaza ati abano nibo bana bawe bose? Ati yego. Ati yego, aba nibo bana bawe bose? Ati yego. Noneho Imana itareba uburanga cyangwa ireba igihagararo cyangwa ireba umuryango uvukamo, nireba ataye, nireba ukusa, nireba urukara cyangwa inzobe, iyo Mana hoya, ibyo byose ntabwo ijya byitaho. Irangije Yesayi atangira kumurikira abana be Samweli, aramubwira ati Eliyabu ni generali, ni umugaba w'ingabo, atunguye yatabarukanye na Samweli, ati uyu nguyu ni Shama, ataba bose, ati barakomeye. Amumurikira abana be bose, amaze kubamumurikira aratangira areba igihagararo, areba Eliyabu ukuntu ari muremure, areba ukuntu afite itoto, areba ukuntu afite amataye, areba ukuntu ahagaze afite igihagararo, aratangira arazamura agira ngo ari wo yimika. Iyo amwaturaho ijambo byari kumubaho. Ni ihe mpamvu Imana igikoresha umuntu umwe ngo avugire mu bantu cyangwa ikavugira mu muntu agahanura? Ni ukugira ngo itatubwira twese ngo tubikore muri passé composé, ahubwo iyo ivugiye mu muntu umwe dukora muri temps présent. Ariko turamutse twese ibitubwiye twabikora uko twishakiye. Agiye kumucuncuburiraho amavuta, Uwiteka aramubwira mu mutima ati uwo nguwo ntabwo ari we, ati uwo nguwo umutima wanjye ntabwo umwishimira. Bazana Shama nabo bagiye kumumenaho amavuta, kireka dati uwo nguwo nawe ntabwo ari we. Amumukira abana be bose, abana batandatu. Uwiteka aramubwira ati abo ngabo ntabwo ari bo. We kureba igihagararo, ageze kuri Eliyabu, Imana yamubwiye ngo we kureba igihagararo cyangwa uburanga, ntabwo ari byo ndeba, ahubwo hari uwo umutima wanjye wishimira. Batandatu barangiye, abaza Yesayi aramubwira ati nose aba ngaba nibo bana bawe, ko Uwiteka yambwiye ko hari umwana Imana Uwiteka yishimira, none aba ngaba nibo gusa? Ati reka dati, hari akana gatoya kibera iyo ngiyo kitwa Dawidi, ako ngako ngo akana kibera mu ntama. Nubwo bagusuzugura akavuga ngo kakandi kagakene, kakandi kambara amapantaro ariho ibitobore bya bindi bita amatoroshi, nubwo wambara inkweto za silipa zatobotse, hoya ibyo ngibyo nta kibazo, humura Uwiteka aje kugutabara. Nubwo bagusuzugura ati kakandi gato, kakandi gashoboye iki, ati kakandi katagira akazi, Uwiteka araje guha akazi, Uwiteka araje guhindura amateka, Uwiteka araje ahindura ubuzima bwawe, Uwiteka araje. Uwiteka hari ibintu byiza agiye gukora mu buzima bwawe. Ati buretse akana gato yakibera aho ngaho, kibera mu nama, none ngo ako ngako ngo kibera iyo ngiyo. Iyo Uwiteka agiye kugutabara, nubwo baba bateguye intebe zuzuye abantu bahagurutse umuntu mukaza ukicara, Yesu we, ntabwo bari bateguye intebe. Iyo aramukaje ntabwo ari kubona aho yicara, nuko bagomba guhagurutsa umuntu umwe tena wicaye uruhande rwa se, akagenda akajya kumureba agasigara mu ntama. Ngo maze bahagurutse umwana umwe ajya kureba Dawidi mu nama ahantu yarari, amaze kujya kumureba yasigaye mu nama, Dawidi araza. Ngo yamaze kuza akigera mu muryango, umwuka w'Uwiteka uza kuri Samweli. Ataragera mu nzu, ageze mu muryango, Samweli arahita ahaguruka. Uwiteka aramubwira ati nuwo nguwo uje. Haleluya. Hayiwe aramubwira ngo nuwo nguwo uje. Amaze kugenda aramusanganira, amaze kumusanganira abazamura rya hembe rimwe amavuta ayamusukaho. Amaze kuyamusukaho, mbere yaho
bagiye guhagurutsa umuntu baravuze ngo tubanze dufungure. Samweli arababwira ati hoya ntago mugomba gufungura uwo nguwo ataraza, kugira ngo mufungure nuko uwo nguwo agomba kuhagera noneho akabanza kwimikwa. Ayiwe urabizi neza iyo ugiye gutabarwa uzi ko bagutegereza ati baragutegereza bakarya wahageze ntago barya utarahageza. Dawidi we uwo munsi bamupfunyikiraga ibiryo amadegede n'ibijumba na bya bindi by'ibiteke, ntago yaryaga ku biryo byiza byo mu rugo bakamwokereza mu mateke. Ibyo ngibyo ntago yabibonagaho. Uwo munsi yariye ku ifunguro kandi atarajyaga biryaho. Ngo ari umusore w'igikundiro ufite itoto umeze neza. No bageze ku meza baricara, bamaze kwicara abandi baratangira bararya barabatugiye kurya. Dawidi we yakozemo rimwe aratangira yumva bya bindi byanyu by'abarokore, aratangira yumva atangiye gutitira ati se ahari ndwaye malari, ati ni ibiki. Ayiwe atangira kumva hari ibindi, atangira kumva hari izindi mbaraga. Ati se kutarya, ati reka da, ati ndi kumva nanezero. Ati se wahaza, ati ndi kumva nahaza. Ati se kubera iki, ati ndi kumva hari amavuta ndimo. Bararya, bamaze kurya Samweli asubirayo. Amaze gusubirayo umunsi umwe bajya Samweli yatashye yageze iyo ngiyo yamaze kwimika umwami. Ubwo ngubwo byarangiye, noneho Yesaya abwira Dawidi ati genda ujye ku rugamba, ugende ujye kureba abakuru bawe uko bameze. Afata amarobo n'ubufu aragenda ngo agiye ku rugamba aho bakuru be batabariye, agiye kureba amakuru yabo. Ageze aho bari asanga abantu bari mu myobo. Bageze mu myobo arareba ati se ko muri hano, ati uceceka wa mwana, ati se ni ibiki, ati Goliyati se ni muntu ki, ati Goliyati ni umuntu muremure, ni umuntu abantu baramunaniwe, ati Goliyati ni umunyembaraga. Ati se none tuwo Goliyati wanyu, uwo Goliyati ni ibiki, ati niko ndikumva, ati mumbwire, ati se Goliyati ateye ute, ati Goliyati nyine ni umuntu ufite imbaraga, ati we kudutesha umutwe, ati nyine, ati se none ni ibiki, no se Goliyati wo ayamananijwe n'iki. Bakicaye aho ngaho bajya kumva Goliyati aravuze ngo baravanga Imana ya Isirayeli ngo irashoboye ngo igikora ibitangaza. Ati none njyewe yarananiwe. Dawidi yabyumvisha agira ifuwa ry'umurimo, aravuga ati uwo muntu ninde, ati uwo twakubwiraga, ati mubwira amateka ye neza. No se uwo Goliyati yarakebwe, ati reka da, ati habe n'amazi yo mu mugezi, ati habe n'igitonyanga, ati na yayandi yo mu mutwe nawe bigeze bamumenaho. Oh haleluya. Aravuga ati uwo nguwo ati mukimara kubivuga ndikumva namwishe, ati ahubwo reka njyewe ngiye kumwica. Bakuru be babyumvishe Eliya baraza aravuga ati hoya, ati ubwo ni kwa tuvuta bakumenyeho ejo bundi bakoze ikimenyana, ubwo nitwo turi kukoya, ati ndikumva bamwishe. Namwishe byarangiye. Noneho umugaba w'ingabo aratangira avuga ati hoya, ati ntago wajya ku rugamba, uramutse upfuye waba upfuye nka mayibo, ati reka tukujyane ibwami tugupresente, byibura n'upfu uzapfe nk'ingabo y'igihugu, uzapfe uzwi. Aramubaza ati se ubundi uri mwene, ati ndi mwene Yesaya. Ati hehe Betelehemu. Ngo noneho ngo aramujyana, hari abantu bakujyana ibwami cyangwa hari abagutora ku buyobozi, hari abavuga ngo uzabe, hari abantu bakujyana kwa Sawuli batabishaka. Kukujyana kwa Sawuli batabishaka nuko babuze uko babigenza, nuko Imana yabyemeye, nuko isaha y'Imana igeze. Nubwo babyangwa cyangwa bakabyemera, isaha y'Imana iyo yageze Imana irabakoresha y'ubwayo. Noneho umugaba w'ingabo aramujyana amugeza kwa Sawuli. Amaze kumugeza kwa Sawuli, Sawuli aramubwira ati uno ninde, ati ni umwana wo kwa Yesaya. Ati se umwana wo kwa Yesaya kucyaje yanga, ati se ni umusirikare, ati reka da, no se kucyazanga yaje ku rugamba yaje gukora iki, ati yaje kureba abakuru be. Noneho yumvishe Goliyati avango ngo yasuzugwa Abisirayeli, ngo none ngo Imana ye ngo yamubwiye ngo agiye kumwica. Ati se nibyo, ati wa mwana we kukiri mutoya, ati ugiye gupfira ubusa. Ati hoya, ati Imana yarantabaye, ati ndi mu ntama, Imana yangiriye neza.
ati se none urabona wamushobora? Ati namushobora. Ati se none bakubwiye amateka yanjye? Ati kumbwira amateka yawe ntacyo bimaze. Ati se ngiye nkubwira yanjye? Ati ubushize intare yaje mu ntama, imaze kuza mu ntama ndayifata ndayishwanyaguza, nyaka umwana w'intama yari yamujyanye. Ati none ejo bundi idubu ryaraje, haleluya, rimaze kuza nabyo riraza mu ntama nditesha intama. Ati none umuntu utarakebwe udafite imbaraga ngo nuko ari muremure ngo nuko mwamunaniwe ngo yantwara iki? Ati reka da, ntacyo yantwara. Ati se wa mwana we, ati byibura wize amashuri angahe? Ati ibyo by'amashuri ntabwo ari byo bindeba. Ati ariko mfite Imana. Ati hari Imana iri muri njyewe. Ati iyo Mana yantabaye ikamenaho amavuta ikamvana mu ntama, ubu ngubu nkaba mbarwa mu bami. Iyo ngiyo ntabwo yananirwa Goliyati uri utarakebwe. Ati se none wa mwana we, byibura uri kwiyumvamo icyizere? Ati yego. Ati noneho kugira ngo upfe nk'intwari y'igihugu, kugira ngo uzapfe umeze gutyo, ati buretse nkwereke. Ngo baragenda ngo amujyana ibwami, amwereka aho intwaro zibikwa, amwereka aho intebe z'ubwami zibikwa, amwereka aho imyambaro y'ibwami ibikwa. Icyo bari gukora niki? Ryari ihererekanyabubasha, kuko Dawidi namara kwica Goliyati ntabwo azongera kumvikana na Sawuli, kuko azabona murusha ubushobozi, azabona aho ageze ari kure cyane, ntabwo bazongera kumvikana. Imana yaramukoreshe kwa ngo amwereka aho iby'ibwami bibikwa. Noneho bazana imyambaro y'umwami barayimwambika, bamaze kuyimwambika bamwambika antibare, amaze kwambara n'ingofero avuga reka dasimba imenyereye. Niyo mpamvu yavuze ngo ntabwo bimenyereye. Yaramuka agiye ku rugamba yambaye ya myenda yari kuba yishe Sawuli, kandi Sawuli igihe cye cyo kuva ku bwami kitaragera agomba kuyobora imyaka 40. Kandi iyo Sawuli azukira mu buzima bwe byari kumubana ibibazo. Uzarebe iyo umuntu arwaye malaria akamara iminsi mu bitaro cyangwa ari ahantu runaka, ibiro biragabanuka. Iyo bimaze kugabanuka akenera kurya amafiriti, akarya mayoneze, akarya n'ibindi kugira ngo bya biro bigaruke. Rero Sawuli yazukira mu buzima bwe, ubwo ngubwo byari kumusaba imbaraga kugira ngo yongere asubire hahandi, asubire kuri wa mwanya arimo. Niyo mpamvu yavuze ngo imyenda yambaye ngo ntabwo abimenyereye, ngo ibyo bitwaro na antibare ngo ntabwo abimenyereye, abikuramo. Aragenda, amaze kugenda agera ahantu mu kicagiro. Amaze kugera mu kicagiro amanutse, harumva ati se uriya muntu abantu bose batinye, ahari nge ndamushobora. Arongera yishyiramo imbaraga, aragenda atoragura amabuye 5. Ayo mabuye 5 yasobanuraga iki? Amabuye 5 yasobanuraga ibitabo 5 bya Mose. Bivuga ngo dufite itangiriro, dufite aho twatangiriye, dufite aho twavuye, turi ubwoko bw'Imana rwabazwe n'Uwiteka, kandi twabazwe n'Uwiteka, kandi dufite amategeko agendera muri twebwe. Ayo niyo mabuye 5 yitwaje. Twabazwe n'Uwiteka, turi mu mubare wayo, kandi dufite itangiriro, dufite aho twavuye. Ubwo dufite aho twavuye dufite n'iherezo, dufite n'inzira. Niyo mpamvu Uwiteka azagutabara, kuko yaragutoranyije kandi uri mu mubare wayo. Amaze gutoragura amabuye aragenda agera ahantu, amaze kuhagera yumvisha intege zigabanutse. Arebye ku ruhande abona nta bufasha. Arebye inyuma abona ingabo za Isirayeli ziri kumureba, ati reka turebe ukuntu akana ko kwa Esayi kagiye gupfa. Hari abantu babona ubuzima ubayemo uri gukora ikiyeda ahantu runaka, cyangwa bakabona waburaye, bakabona uri gushakisha, bakabona wambaye imyenda idafatika, bakabona ujya mu rusengero ugenda n'umwenda umwe, bakagira ngo niho uzaguma. Bakavuga ati reka turebe ukuntu kagiye gupfa. Ati se mbese kazahikura? Ati se biraka? Ati byibura niyo gapfa kakava ku isi byaba bifatika. Ariko humura. Arebye imbere abona Abafilisitiya na Goliyati nabo baramutegereje. Hari ibyo ubona imbere yawe, ukabona Goliyati ari imbere yawe, ukabona umugezi uri imbere yawe, ukabona hari inyanja. Ariko umuntu wabona abo bose bagutegereje, ukavuga ati haranda havute, mbese ni bigenze ute? Noneho arebye abona nta hantu gutabarwa ko kuri. Aravuga ati se mbigenze,
ariko ngomba gukomeza kuko yari yifitemo icyizere, yari ari kumva hari Imana, yari ari kumva hari izindi mbaraga. Uwiteka abwira Mose, aramubwira ati Mose wowe ufite iki? Ati mfite inkoni. Ariko Mose yari agiye kwihugika ahantu, ajya ahantu runaka, ati se ko banesheje umutwe bakambwira ngo mbese ko batukurikiye kandi tubona inyanja turabigenza. Ati iyo turekera muri Isirayeli, turekera muri Egiputa, ati wenda bakazaduhamba muri Egiputa, niho ntago habaga imva. Ati tuzanya no kwa ngo badushyingure mu mazi. Mu mateka y'isi hari ahantu wigeze wumva bashyingura abantu mu mazi? Ati ni twebwe tubaye abambere. Musa byumvisha aravuga ati Uwiteka we mbigenze. Aragenda yihugika ahantu, ahamagara Uwiteka. Uwiteka aramubwira ati kuki untakira? Ati babwire bakomeze bagende. Iyo Imana ikubwiye ngo komeza ugende, nimba Imana ikubwiye ngo nzagutabara cyangwa ngiye kukugirira neza, ariko ukabona inyanja iri imbere yawe, Imana ibikubwiye byanze bikunze irakuraho iyo nyanja. Imana ikubwiye ngo komeza ugende, nuko imbere yawe hari ibyiza. Iyo nyanja niho ibisubizo byawe biri, numara kuyomoka urahabona ibintu byiza. Imana ibwiye Mose ngo iyo nkoni yikubite mu mazi, amaze kuyikubita amazi acikamo kabiri. Ku nyanja itukura nta muyede wahabonetse, nta n'umufundi wari uhari, nta ferabeto zahabonetse, nta kintu na kimwe cyari gihari, nta na sima ya simerwa yari ihari, nta kintu kimwe kigeze cyaboneka. Byakozwe mu munota umwe. Imana yaciye mu inyanja kabiri mu masegonda. Ibyawe byayinanira, nubwo biri kunuka, nubwo ubona bigoye, nubwo ubuzima bumeze nabi, humura. Nubwo ubona byacitse, nubwo ubona bikurangiranye, nubwo ubona urubanza rumeze nabi, nubwo bakugambaniye ukabona byanze, nubwo abantu bose bagutereranye, bose bahamya ati runaka nawe, hoya humura. Imana yakubwiye ngo komeza ugende, byanze bikunze ibyawe ugiye kubikura mu nzira. Iyo nyanja yacitsemo kabiri, ibyawe ntabwo binanira Imana, ntabwo byayinanira. Tuza, ishyire mu mutuzo, ramya Uwiteka, umuhimbaze, wumve ko Imana ishobora byose. Abisirayeli barambuka, bakomeza urugendo, Imana ibaha amani. Dukomeje aho twari tugeze kuri Dawidi, ageze aho ngaho yumvisha imbaraga, abonye gutabarwa kwe n'ahantu kuri, nibwo yanditse Zaburi 121. Harimo indirimbo 194 ngo Mana ndubura amaso yanjye ku misozi, ngo mbese gutabarwa kwanjye kwavahe? Gutabarwa kwanjye nandi guturuka buretse ku Uwiteka. Uwo ngo waremye ijuru n'isi ntabwo azemera ko ibirenge byawe biteguza, ukurinda ntabwo ahunikira, ntabwo asinzira, izakurinda amajya n'amaza none no mu bihe bidashira. Amaze gutumbira yumva hari izindi mbaraga, yumva umwuka w'Imana umumanukiyemo, yumva imbaraga z'Imana zije muri we, za mbaraga yarakeneye kuko akwiyeba yarafite. Yumva nta gutabarwa kwe n'ahantu kuri, abona gutabarwa kuraje, yumva imbaraga, arazamuka afite imbaraga. Ageze imbere ya Goliyati aramureba ati wakana we, ati kuki bakohereje? Ati Isirayeli irasuzugura, ati akana kangana nkawe, ati kuki bakohereje? Tugiye gupfa. Ati babonye ko manyijwe n'imbwa yapfuye kugira ngo banyoreze umuntu nkawe. Ati wowe utakwica n'imbwa yapfuye, umurambo w'imbwa wonyine ntago wawica, none ngiye nka Goliyati bakunyohereje. Dawidi aramubwira ati uno munsi Uwiteka arakungabiza, ndakubagira inyoni zo mu kirere n'inyamaswa zo mu shyamba. Ati wowe, Dawidi atangira kuzunguza, ari kuririmba, aratangira aririmba ngo abo Yesu yishimira, ngo izina rye ryiza ribamara umubabaro rikabatinyura, umutima ukomeretse niryo riwukiza, ushonje rirawuhaza, ngo kandi riruhura urushye, ngo niryo ngabo yanjye nziza, ngo rinkingira, ngo n'urutare nubakaho. Haleluya. Ngo n'urutare nubakaho, ngo kandi n'inzu yanjye itagwa. Goliyati aratangira aramubwira ati wowe nukuzi kuririmba, ati byibura iyo uba Umufilisitiya
ukajya uturirimbira utwo turirimbo twiza, ufite n'impano nziza, ati menya wamenya no gucuranga, ati mana we, ati nuko ngiye kukwica gusa, ati iyo biba bishoboka nkakunyaga nkakujyana mu Bafilisitiya ukajya uturirimbira, ati ariko ngiye kukwica. Aratangira kuzunguza, yari ari gushyira muri Zoom Goliyati. Niyo Joyce Meya we yaravuze ngo niyo wari kumuswa gute ntago wari guhusha Goliyati. Arazunguza, amaze kuzunguza Goliyati aratangira avuga ati reka ndebe karakana, ndebe biriya bintu muri Isirayeli badukanye, natwe aribyo tuzadukoresha kwangwa imyambi yacu tuzajya tuyica ubusa. Ntabwo ari kumenya ko Uwiteka ari kumushyira muri Zoom neza, ngo yari yiproteje yambaye za antibare, ariko hari ahantu hamwe yari yibagiwe, ku jisho yari yahibagiwe. Arakomeza araririmba, araramya, ati wakana wongeye kukwica tu, ati wowe, ati uri kuzunguza ibyo byanyu byo mwadukanye none ni ibiki? Ariko hari izindi mbaraga zari ziri kumukoresha kugira ngo Goliyati n'Abafilisitiya babanze babone imbaraga z'Imana, babanze kubabone imirimo y'Imana. None arakomeza ngo mana nk'uko wafashaga basogokuruza, natwe ari kuzadufasha mu myaka iri imbere. Umuyaga w'ishuheri urawuturinda, uzatubera ubuturo none no mu bihe bidashira. Mana nk'uko watabaraga basogokuruza, natwe ari kuzadufasha mu myaka iri imbere. None ngo arekura ibuye, amaze kurirekura handi Goliyati atari yiproteje, noneho ryabuye riragenda rikubita mu jisho, yikubita hasi. Goliyati agwa yubamye, amaze kugwa yubamye, Abafilisitiya bari bamugaragiye baravuga ati buretse sha, ati buriya araryamye atarasinziri, ati ariko naramuka byutse atagiye kukereka. Cyari byarangiye. Noneho Dawidi aragenda ariruka, amaze kwiruka agera kuri Goliyati amuca igihanga. Bisobanura ngo Uwiteka arashoboye kandi ni umunyembaraga, azakugabiza abanzi bawe. Nubwo ubona urugamba, nubwo ubona urubanza rugoye, nubwo ubona nta muntu n'umwe ugushyigikiye, ariko Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Ariko Uwiteka ari mu ruhande rwawe, ntacyo uzaba. Birashoboka ko ibibazo byaba ari byinshi Imana yakoreye muri Goliyati, akaza yasuzuguye Dawidi, nawe uno munsi wa none igomba kukurengera kandi kagutabara. Imana ni nziza, ibibazo byawe ntabwo byayinanira, amakuba urimo ntabwo byayananira. Nakubwiye uburyo Uwiteka yanabaye, cyangwa uburyo Uwiteka yanzamuye, cyangwa Uwiteka yangiriye neza. Nawe uno munsi agomba kukugira neza, nawe uno munsi ugomba kwiyumvamo ibyiringiro by'uko Uwiteka ashobora byose. Imana ni nyembaraga, Imana ishobora byose. Zana kwizera kwawe ugukurure, ubanze wibagirwa ko waburaye, ubanze wibagirwa ko wambaye umwambaro mubi, ubanze wibagirwa kuri mu buzima bubi, ubanze wibagirwe ko uri mu kiyeda ahantu, cyangwa wibagirwa kukorera abandi bantu bagucunaguza, birirwa bagukubita cyangwa bakubwirana. Ibyo ubanze ubyibagirwe, ubanze uhanga amaso ku Uwiteka, ubure amaso ku Uwiteka. Ko gutabarwa kwawe no guturuka iyo yaremye isi n'ijuru, ntabwo izemera ko ibirenge byawe biteguza. Hoya, kuko ntabwo usinzira kandi nta nubwo isi ihemuka. Hoya, iby'Imana yakubwiye, Imana ntabwo ari injajwa kukubwira ngo izagutabara cyangwa izakugira neza. Nuko izi ko izakugira neza, kuko Imana ni nyembaraga. Tuzarya ibyiza byo mu ijuru kandi Imana izatugira neza. Nawe rero uraza gukurikira Ahadi TV _2, umenye ko Imana ishobora byose. Uno munsi wa none ukomeza uhanga amaso ku Uwiteka. Si ijambo ry'Imana gusa, hariho indirimbo zigomba kujyayo, hari ibintu byiza turi gutegurira abafana bacu. Hari indirimbo nyinshi cyane kuno kwezi zigiye kujyaho, zifite amavuta meza. Birashoboka ko wagira icyifuzo runaka, cyangwa wavuga ngo tugukorere ikintu runaka. Birashoboka ko waba ufite ubuhamya runaka, watwegera tukagushyira kuri YouTube channel, cyangwa ukatubwira tukagukorera ikiganiro kigaca kuri televiziyo cyangwa ahantu runaka. Wowe wenyine ugomba guhanga amaso ku Uwiteka. Turiteguye kugushyigikira, tukagufasha. Ufite ubuhamya bw'ubuzima waciyemo, ibibazo wagiye ucamo, ariko Uwiteka akaba yarakugiriye neza, ugomba guhamya.
hari indirimbo mfite ivuga ngo Uwiteka akugiriye neza kandi yaragutabaye ariko waribagiwe wibereye mu by'isi kuko umaze kubona amafaranga wari ukennye ariko muri no minsi urasinziriye. Ninde uhora mu nteko z'abanyamagambo? Ni wowe. Ninde musambanyi? Ninde? Ni wowe. Hoya uno munsi wa none tanga ubuhamya, wegera Uwiteka uvuga iby'Imana yagukoreye. Hari undi byazamura, hari undi biraremwe ibyiringiro amenye ko Imana ishobora byose. We kwiheba cyangwa guguma iyo ngiyo, ugumane ibyo ngibyo. Iby'Imana yagukoreye bizane ubibwire n'abandi. Nimba ufite indirimbo ushaka kuririmba, nimba ushaka ko tugukorera ikiganiro turakigukorera, ngwino wowe gusa wo kugira ubwoba, turahari kugushyigikira, turahari kukugira inama. Nawe ukenera ubufasha bw'inama, amasengesho, turaza tukakugira inama y'uko wabigenza. Ni byiza cyane. Imana ni inyembaraga, Imana ishobora byose kandi iratwubaka ikadushyira ku murongo. Haleluya. Turi mu nzira nziza kandi turi mu gihe cy'ibisubizo, turi mu gihe cyo guhemburwa. Kuno kwezi ni ukwezi kwiza. Numva hari ibyiringiro, numva umuntu wese wizeye uhamagara Uwiteka. Turi mu bihe bigoye, biruhije abagenzi, ariko icyo tugomba kugira ni uguhanga amaso ku Uwiteka, ukiyeza ukeza umutima wawe, maze Uwiteka akanyura muri ibyo ngibyo akaza akakugira neza. Uwiteka ntabwo akorera mu byaha, Uwiteka ntabwo akorera mu ki. Nimba hari aho watandukiriye ku Uwiteka, genda ubwira Uwiteka ati data mbabarira, ati nakoze gutya, narahemutse Uwiteka, naribye se, nakoze gutya na gutya. Genda wihane, numara kwihana usenge Imana. Imana ishobora byose. Kuko nakubwiye ukuntu nambaraga inkweto zacitse, nakubwiye ukuntu naruhaga nkagenda nirwa nzunguruka nkaza ndi kurira. Hari umunsi nigeze kujya mu murima nkura ibijumba 2, tubirya turi abana 5, 2 bitoya, tubyuka twahaze. Narasenze Imana irabitubura. Ntawe muri no minsi birashoboka ko waba uri mu bibazo cyangwa hari Imana yakubwiye, ariko bitewe n'imyifatire yawe waba waranamutse, waba warasubiye inyuma. Garuka ku Uwiteka. Uwiteka yiteguye kukugira neza, Uwiteka yiteguye kugutabara. Kandi Imana ntabwo ari umwana w'umuntu ngo yibeshye, cyangwa ngo umwana w'umuntu aragusezerana amasezerano akavuga ngo nzakugira neza, ngo nzagukorera ubukwe, ngo nzakubakira, ngo nzagushyigikira, ngo nzakugira, ariko ejo akaguhinduka. Ariko Imana ntabwo ijya guhinduka. Soza ntare. Imana ntabwo ijya guhinduka. Ni byiza cyane twari gukomeza tukavuga n'ibindi kuko hari byiza byinshi. Mukomeze mukurikirane ibyigisho, amagambo y'Imana, indirimbo. Tugiye gushyiraho byinshi cyane, tugiye gushyiraho byinshi. Kuwa gatandatu no kuwa mbere hazaba hari indirimbo nziza. Ku cyumweru hagomba haba hariho ijambo ry'Imana live, amateraniro n'indirimbo zo guhimbaza. Turabakunda cyane kandi turabashimiye kuko mudukurikira, mukareba video zacu, mukomeze muzirebe kandi mushishikarize n'abandi. Utarakora subscribe akore subscribe na share na commentaire kugira ngo dukomeze dukore n'ibindi. Ibyo ukeneye ko tuvugaho tuzabivugaho. Murakoze, Imana bamugisha.